Ese wigeze wibaza impamvu Dawidi yatoranyije amabuye 5 ariko agakoresha rimwe gusa? Ese ayo mabuye 5 afite ibisobanuro ki mu buzima bwawe? Wewe mu Kristo muri iyi si y'iki gihe yuzuye Goliyati nyinshi ndetse ziteguye kukurwanya. Hari igihe ubuzima bw'umuntu buba nk'intambara ikomeye, aho agomba gutoranya intwaro ze ndetse no gushyira icyizere aho bikwiye. Uyu munsi ndagushishikariza gusubira mu nkuru yo mu bihe byashize, inkuru imaze imyaka 100 ariko igifite isomo rishya riremereye ryuzuye ubuhanga, inkuru ya Dawidi na Goliyati. Muri iki gihe abakristo bahura na za Goliyati zitandukanye: ubwoba, intege nke, ibigeragezo, ubushukanyi, ibishuko by'isi ndetse n'icyaha. None se ni ayahe mabuye ugomba gutoranya kugira ngo uhangane na Goliyati yawe? Dore ayo mabuye 5 yo muri Bibiliya atwereka icyerekezo cyo gutsinda. Mu by'ukuri Dawidi yari umwana w'umushumba utarajyaga ku rugamba, ariko yari yuzuye ukwizera. Yagiye guhura na Goliyati, igihangange cy'Abafilisitiya. Uwo Goliyati kandi yari afite icyuma n'inkota iteye ubwoba. Dawidi ntiyigeze yikanga, ntiyagendanye intwaro z'ibyuma, ahubwo yatoranyije amabuye 5 ayakuye mu mugezi, azishyira mu gikapu cye, afata umuheto wagendana icyizere gikomeye cy'Imana. Ijambo ry'Imana riravuga riti: Dawidi abwira Umufilisitiya ati, wanteranye inkota n'uducumu n'agacumu, ariko njyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzuguye. Samweli wa mbere 17:45. Nuko Dawidi atsinda Goliyati, ndetse amutsinda akoresheje rimwe muri ayo mabuye 5. Reka turebe noneho Dawidi n'ayo mabuye 5 igisobanuro gikomeye ku mukristo wo mu bihe by'ubu. Hari hashize imyaka myinshi igihe ubwami bwa Isiraheli bwari buyobowe n'umwami Sawuli. Intambara zikomeye zari zarakwiriye mu gihugu. Mu kibaya cya Era habaye urugamba rutazibagirana hagati y'ingabo z'Abafilisitiya ndetse n'iz'Abisiraheli. Abanzi batinyitse bari bafite igihangange cy'umusirikari cyitwaga Goliyati. Uyu Goliyati ntiyari umuntu usanzwe, ahubwo yari nk'igihunyira cy'imbunda idasanzwe, afite uburebure buruta ikirere. Ijwi rye ryashenguraga imitima, amagambo ye yari ibisasu byacaga intege. Yateraga ubwoba, agatuka Imana ya Isiraheli, akavuga ati, nimumbwire umuntu umwe unyitambika maze turwane. Nintsindwa tuzababera abagaragu, ariko nimutsindwa muzatubera abagaragu. Ijambo ry'Imana riravuga riti, araza arahagarara akomera ingabo za Isiraheli. Aravuga ati, kuza kuremera urugamba aho ngaho mwabitewe n'iki? Mbese sindi Umufilisitiya, namwe ni muri abagaragu ba Sawuli? Ngaho nimwihitemwe umugabo amanuka asange. Nabasha kundwanya kanyica, tuzaba abagaragu banyu, ariko nimunesha nkamwica, nimwe muzaba abagaragu bacu mudukorere. Ingabo zose zari zikanze, harimo n'umwami Sawuli ubwe. Buri wese yahise aba nk'inyoni zanyuze mu muyaga w'ishuheri, birirwaga bihisha mu buvumo, imitima yaracitse intege. Muri ubwo bwoba bwose, aho niho nta wigeze atinyuka guhagarara imbere ya Goliyati, nibwo hatangiye inkuru y'igitangaza. Dawidi, umuhungu wa Yesaya w'i Betelehemu, ntiyari intwari izwi, yari umushumba, umwana muto watoranyijwe mu muryango utavugwa cyane. Se Yesaya yari afite abandi basore benshi b'abasirikari barwaniraga ingabo za Sawuli. Dawidi nk'umwana muto yari yarasigaye mu gasozi aragira intama, aririmba, acuranga inanga. Yaturiraga Imana amagambo arimo umutima wicishije bugufi. Yari yaramenyereye guca mu ntambara ndetse n'ibigeragezo by'ubuzima bwo mu butayu, aho intare n'inzoka byamugeragezaga, ariko akabitsinda yiringiye Imana. Buri gitondo yabwiraga Imana ati, Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Zaburi 23:1. Mu mutima we hari icyizere gikomeye, nubwo isi yose yari yaramuteye umugongo. Umunsi umwe se yamusabye gutwara ibyo kurya ngo abishyire abavandimwe be ku rugamba. Dawidi ageze mu kibaya cya Era yumvise amagambo ya Goliyati. Yabonye ukuntu umwanzi yasuzuguye izina ry'Imana, umutima we urahagarara. Maze Dawidi avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati, uzica uwo Mufilisitiya agakuraho Isiraheli igitutsi, bazamugororera bate? Mbese uwo Mufilisitiya utakebwe usuzugura ingabo z'Imana ihoraho ni muntu ki? Samweli wa mbere 17:26. Abantu baramusetse, bamwita umwana w'umusore. Ariko nubwo bamusetse, Dawidi we yari azi neza ko intsinzi atari amaboko y'abantu, ahubwo iri mu maboko y'Imana. Yaravuze ati, Uwiteka wandokoye mu nzara z'intare n'idubu, azankiza no mu makuba y'uwo Mufilisitiya. Nuko Sawuli abwira Dawidi ati, ngaho genda, Uwiteka abane nawe. Samweli wa mbere 17:37. Mu mabuye 5 Dawidi yatoraguye, reka tuyireba yariyo, turebe n'icyo avuze ku mukristo w'iki gihe. Ibuye rya mbere Dawidi yatoye ni ukwizera.
ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko uwegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Abaheburayo 11:6. Dawidi yizeraga Imana birenze igipimo. Yaramanutse afata umuheto we n'icyizere gikomeye, ahitamo amabuye 5 atunganye mu mugezi. Niki cyatumye afata amabuye 5 kandi agakoresha rimwe gusa? Ese wakwibaza niba yarateganyaga ko Goliyati ashobora kudahita atsindwa? Oya, Dawidi yari azi ko urugamba rutarangirira kuri Goliyati umwe gusa. Yateganyaga ko ejo hashobora kuzabaho indi ntambara, undi Goliyati. Ibuye rimwe ryari urufunguzo, ariko amabuye 5 yari gahunda y'urugamba rwa buri munsi. Ibuye rya kabiri ni isengesho. Musenga ubudasiba. Abatesalonike ba mbere 5:17. Isengesho rya Dawidi si amagambo menshi, ni ukwizera kwe kugaragarira mu isengesho ryimbitse. Iyo yabaga mu gasozi yabwiraga Imana akamuri ku mutima, agasaba imbaraga zo gukomeza. Ese wowe isengesho ryawe ryubatse nk'ibuye rikomeye, cyangwa ni amagambo yoroheje nk'umukungugu uhita ukajya? Ibuye rya gatatu yatoye ni ijambo ry'Imana. Ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye. Zaburi 119:105. Ijambo ry'Imana ryari nk'intwaro ya Dawidi. Yararyizeraga, yararisomaga, yararizirikanaga ku mutima. Igihe yavugaga ati, ariko nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzuguye. Samweli wa mbere 17:49. Yari yishingikirije ku ijambo ry'Imana. Ese wowe urarisoma, uraryizera, cyangwa ni igitabo utembera hejuru gusa? Ibuye rya kane yatoye ni ukwicisha bugufi. Uzishyira hejuru azacishwa bugufi, ariko uzicisha bugufi azashyirwa hejuru. Mateyo 23:12. Dawidi ntiyigeze yishyira hejuru. Nubwo yari amaze gutsinda intare n'idubu, ntiyigeze yirata. Yagiye ku rugamba nk'umushumba, kandi yagiye yizeye Imana kurusha imbaraga ze. Ese wowe wicisha bugufi cyangwa wishyira hejuru wibwira ko ushoboye byose? Ibuye rya gatanu yatoye ni urukundo no kubaha cyangwa se kumvira Imana. Ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Gutegeka kwa 2:6-5. Dawidi yakundaga Imana, yahirimbaniraga gukora ibyo Imana ishaka, atari ukubera kubahwa, ahubwo kubera urukundo rwinshi. Urukundo rwe rwamuteye gutinyuka guhagarara imbere ya Goliyati. Ese wowe ukunda Imana mu bihe byiza gusa, cyangwa uyikunda no mu gihe byakomeye? Ese wigeze wibaza impamvu Dawidi yatoranije amabuye 5? Ese wari uzi ko bitari ukugira ubwoba, ahubwo ari ukugira gahunda yo kwitegura indi minsi? Ese wumva ko Goliyati atari umwe gusa, ko ejo hazaza huzuye abandi ba Goliyati benshi? Ese witeguye guhaguruka ugatoranya amabuye yawe? Ese kwizera kwawe, isengesho ryawe, ijambo ry'Imana, kwicisha bugufi n'urukundo rwawe ntibishobora kuba ayo mabuye 5 aguhesha intsinzi mu buzima bwawe bwa buri munsi? Ntidukwiye kwibwira ko Goliyati ari ibintu by'ibihe bya kera. Oya, Goliyati z'ubu ni nyinshi. Harimo ubusambanyi, ruswa, inzangano, iterabwoba, kwirengagiza Imana ndetse no gukunda iby'isi birenze byose. Ese wowe nk'umukristo urabona utagomba gutoranya amabuye yawe nk'uko Dawidi yabikoze? Ayo mabuye ni ingenzi: ukwizera, isengesho, ijambo ry'Imana, kwicisha bugufi ndetse no gukunda Imana. Ese ujya wumva ijwi ry'umwuka rikubwira riti, fata amabuye yawe kuko urugamba ruracyari rurerure? Nta gikuba kitazavaho, ariko intwari yanjye izahagarara kuko ndayihagurukije. Ubuzima buragoye, ariko uzatsinda. Komeza urugendo kuko amabuye yawe y'ukuri ni intwaro y'intsinzi itarangira. Ese wowe waba uri mu rugamba ukwiye, cyangwa uracyari mu nzozi z'intsinzi ya kera? Ese waba waratoranyije ibuye rimwe gusa wibwira ko byarangiye, wibagirwa ko hari abandi ba Goliyati bategerereje imbere yawe? Ese nturi kubona ko urugamba rw'uyu munsi ari intangiriro y'urugamba rw'ejo? Tekereza neza niba waratoranyije amabuye yawe 5. Ese waba witeguye guhagarara nk'intwari mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo? Ese wumva ko intsinzi y'uyu munsi ari urufunguzo rw'ejo? Ese hari isengesho, ijambo ry'Imana, ukwicisha bugufi n'urukundo bigukomeza buri munsi? Va mu nzozi, fata amabuye yawe, urugamba ruracyari rwose. Hari icyo wumva twazaganiraho ubutaha cyangwa igitekerezo wungutse? Kora subscribe, usangize abandi iki kiganiro kugira ngo nabo bunguke kumenya. Ni Horebo Mwindaji. Mine is your prayer.